Chéri, umeze ute se? Umeze neza? Sha, nanjye meze neza. Uwagusura se? Be, ako kantu ko kunsura ni sawa, ahubwo mbwiramo vuba vuba. Be, noneho nta Be, karibu kabisa neza. Chéri, wari umeze neza se? Sha, nanjye ni fresh tu. Ariko n'iki n'iki, dore hashize igihe utanaza kunsura. Ngaho nazi njyewe ko nari ngukumbuye. Nibyo se bébé? Sha, naranarwaye udahari, ukanga kunsura n'iki, bisa nari ngukumbuye birenze. Kandi kumva bikomeye rwose, gusa wihangane, ntabwo nari mbizi. Abana kandi gusura sheri. Fresh be. Nanjye ni fresh be. Ngo chéri? Uje kuba chéri wawe ryari? Asubundi be, uyu nguyu yaje kuba chéri ryari? Kanumva zinyakiye, gahunda zibandwa nzerekeza he? Bébé, nsobanurira, agira vuba vuba. Nanjye asobanurira aho uyu mukobwa yaturutse. Yose boy ya bad boy yose, aho hantu we ntabwo uri kumva ibintu biri kuhabera kwa Deshuti? Uhereye kare nanjye numva ibintu by'urusaku rw'abakobwa, ntabwo umuhungu numvishe. Ewana, aho kumanza Deshuti zamwakira kwa gutendeka kwe. Ake kashobotse. Rero tukareba ikiriho noneho, niba bari n'abadada tukabasobanura mani. Ewana, aho kuzi ko zaryoshye wana, icyo ngukundira akapo. Deshuti, bimeze gute? Bimeze gute? Shuti da shuti. Muragira ngo bigende gute se mwana ko zanyakiye? Tutakwakira kubera wowe. Ariko ni ubuhehesi bwawe. Narakubwiye Deshuti, ni ubutendetsi bwawe. Iyo waba udatendeka, ndebera nk'aba bakobwa beza rwose. Sinanabikubwiye, abakobwa buriya ari kubabeshya. Sha Deshu, ingeso zawe ntakubeshya. Akageso ntabwo kiburira. Ako rero abeshya abana beza ese ubu ngubu ibyawe urimo gukora uzabibaza iki? Ubundi bagukunda iki, Deshu? Njye ngira ikinyarwanda kizima gifatika. Umva rero nkubwire Deshuti, nutagabanya ubuhehesi bwawe, dore aba bakobwa, dore ni uko buriya ntari nababwiza ukuri, hari n'abandi mu gitondo bamaze kuva hano cya kare, kandi nabo bavuye bari gutongana, si ukubera amahane yawe. Na nimugoroba ba Kararisa bahanyuze, numva bari kuvuga uyu mujama. Aho kuyumujyamo. Nutagabanya, nshuti yanjye, yamuhururiza rimwe. Urapfuye. Koko se abo bantu bose bavuye hano? Uyu mugabo ko ari ubuhehesi? Buriya rero ndayumva nkubwiza ukuri, sibyo? Uyu muhungu ni indyarya mbi, ariko njye nyemera basi uze mu rukundo nyarwo, mwereke uko abahungu bakundana dutandukanye. Uriya muhungu ni indyarya. Icya mbere cyo, hano bamaze kuva abakobwa babiri nabo batonganye. Noneho biriya bébé, ngenda nanabyikundiye, ariko fufu, ubundi wowe wankunze? Ubundi wowe urankunda mani. Ewana, njye ngukunda byo gupfa mani, ahubwo na nawe uza wundi guhera mani, fufu bad boy wenyewe, ubundi mwereke icyo urukundo icyo ari cyo. Ahubwo umuhungu ni wowe. Umusore arababeshya. Mu gitondo hano havuye abakobwa bane ariwe baje gushaka, baramubura, sinzi n'ingo yari yitsimbye. Ariko Keti, kankubwiza ubure, uramutse unyemereye nakwereka ahantu nkutuza, bitari ngombwa ko uzongera kubonana n'uyu muhehesi, umutendetsi utendeka abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Please, ntabwo ari namwe gusa, afite n'abanyamahanga atereta. Gasani, ese ubundi nibyo koko ji? Ko byafashe urundi rwego. Ibintu nkubwira ni ukuri, n'umutima wanjye wabiguhamiriza. Aka kajama karabatendeka fresh. Uko ukareba ni akanyangeso, ni akanyangeso. Uko ukareba buriya, niyo mbonye kabeshya abana nkamwe ndababara fresh. Uzi se mani, uzi agahinda mfite? Ni uko nyine mbabarije umutima mani, nta n'ibindi. Eti, nyemerera ibyo nakubwiye ndimo nkwereka imbere yawe, nta wundi mfite, ni wowe gusa. Njye ngwino nguhoze. Agiye wowe n'ikibwa, uzi ukuntu wambabaje ugezweho n'uyu. Bébé, ngwino sha, njye nje kuguhoza, nje kumurira ikomere gisizeho. Nibyo se koko be? Ngiye kubikwereka mu minsi mike gusa. Mwana n'uyu sha. Sigarurira, sigarurira. Barakubwiye ubutegetsi bwawe sha. Ntuzongere. Mwana n'uyu sha. Sigarurira, sigarurira. Barakubwiye ubutegetsi bwawe sha. Ntuzongere. Underneath.